umugabo yakoze imirimo yo mu rugo niho ahandi usanga bamwita inganzwa, bamwita ko asuzuguwe, mbese nta jambo afite mu rugo. Icyo gihe batangira kuvuga ko umugabo nta jambo afite, kandi mu by'ukuri ari kubaka urugo rwe, ari kuzuzanya n'umugore we, ariko ugasanga bamutesheje agaciro, bavuga ko ari inganzwa, asuzugurwa, ategekwa n'andi magambo bishakiye. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bikwiye, ahubwo igikwiriye ni uko umuntu agomba kumenya imirimo, akamenya ko icya mbere ni uguha umuntu agaciro. Buryo iyo ufashije umugore uba wamuhaye agaciro. Naho umugore iyo ufashije umugabo imirimo wabonaga yitwa iy'abagabo, uba urimo guhesha umugabo agaciro. Ntabwo ari uguta umuco. Guta umuco ni ukwiyandarika. Uri umuntu ukuze kandi waba ari na mutoya, ukiyandarika uburyo butaye umuco. Nawe gufatikanya imirimo, nta murimo w'umugore, nta murimo w'umugabo, njye mbona ku giti cyanjye, ntawe mbona. Ntekereza rero ko mu by'ukuri abantu bagomba kuzuzanya, bagahana agaciro imirimo, itavuga ngo uyu mirimo ni iy'umugore, cyangwa umugore avuga ngo iyi mirimo ni iy'umugabo. Njyewe iyo ndebye nsanga umuntu wese agomba guhunda agaciro, kandi akamenya ko imirimo yose bayinganya, ntawe ugomba gukora umurimo runaka, ahubwo bose bagomba kuzuzanya mu mirimo bakora. Nkanjye ni nk'urugero, urebe si n'urugero ndanabikora. Nk'iyo umudamu wanjye adahari, umukecuru wanjye adahari, kandi yaba ahari duhinguye, iyo tumaze guhingura tugomba gufatikanya, sibyo? Nanubwo agafata imyumbati agashyira mu isekuru, ngo nanjye nkoze isafuriya ngashyira amazi ku ziko, noneho akarangiza gusekura no kuyungurura, ya mazi ahiye akaza akarika, cyangwa se nanjye nkaba nakwarika, akaba ashaka ku yandi mashyiga ashaka imboga tuzi kurisha bwa bugari. Ibyo ngibyo ni ibyo nkora rwose, nta nubwo ari ibyo kuba ngo nabikora gutyo. Ibyo ndabikora kuko ndi umusaza wo mu giturage, ntacyatuma ntabikora kuko numva nta n'icyo byabimbangamiyeho. Rwanda ndahera ku banyarwanda, igitsina gabo bari bakwiye kuba bafasha abadamu babo, nk'igihe umugore afite akazi umugabo akaba atagafite, akaba yagomba gusigara mu rugo, akaba yaritunganya abana, akabakorera wo mwaka, akaba yabakarabya, akaba yabasiga, akabaryamisha. Ntabwo byoroshye ko babyumva abagabo.